Noneho ngiye kubereka akantu mugomba kujya mukora muri TapSwap, kuko TapSwap harimo uburyo ukora ukaba wabona coin nyinshi, ariko abantu benshi ntabwo babizi. So urayifungura nk'ibisanzwe n'ubundi uko uyifungura iyo ugiye kumayininga, ukaba wabanza ukamayininga. Ikintu nshaka kukwereka, ushobora gukozamo intoki enye cyangwa eshanu, niyo mpamvu ubona haba hari kuzamuka byinshi cyane. Nk'ubu ngubu nari mfiteho 7000, ariko reba uburyo bigiye gushiraho, nta mwanya munini bintwara, kuko ushobora gukoramo ukoresheje intoki eshatu, enye se cyangwa eshanu, bitewe n'uko zikwiramo, ubundi ugakoramo gutya vuba vuba, hazamuka imibare myinshi cyane, ubundi ugahita umayininga ku buryo bworoshye. Ngira ngo nk'ubu ngubu urabona ko zishizemo. Noneho hari ahandi hantu abantu badakunze gukoresha kandi h'ingenzi, aha hantu handitse boost. Ni ukuvuga ngo hano hantu handitse boost, iyo uhaje urahakanda ugasanga buri munsi hano baguha full tank eshatu nuko imwe nayikoresheje, aha naho bakaguha tapping glue, naho ugasanga bikora bite rero? Nibyo ngiye kubereka. Urabanza ukaza hano handitse full tank, ugakoraho, ugahita noneho ukora kuri get it, bahita bongera bakaguha full tank, ubundi ni nko kuvuga ni nk'ikigega cyuzuye, barongera bakakuzuriza nka zimwe wari uri kumayininga, urabona bahise bansubiza 10,000. Noneho aha handitse tapping glue uhita uhakora umaze kuzuza cya kigega cyawe, bagahita baguha glue, noneho iyo bikagenda gutya wakoramo hazamuka nyinshi cyane, ngira ngo urabibona habanza kuzamuka bonus. Urabona noneho hari kuzamuka 75, ariko baba babiguhaye mu gihe gitoya cy'amasegonda nk'10, ukoramo vuba cyane, urabona uburyo biba bizamuka byihuta nk'uku nguku. Nta nubwo ndi gukora kuri balance yanjye yo hasi ya yindi y'10,000, ubu nibwo nyitangiye, noneho hakagendera kuri level ya 15 nk'ibisanzwe. So ubwo rero aka kantu wajya ugakora buri munsi, baguha dutatu, aka mbere karangira ugashyiraho aka kabiri, aka kabiri nako karangira ugashyiraho aka gatatu, kandi ugakoresha intoki nyinshi nyine kugira ngo bigutware umwanya mutoya, ngira ngo nanjye urabona ko biba biri kuntwara umwanya utari munini. Ubu ngubu iya mbere nari nayisoje, unfortunately bisa nkaho bimeze uko, ariko nta kibazo kijemo. Ubwo rero ni uko bikorwa.